Yesa shimwe tugize umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya w'igiciro cyinshi kuko Imana igiye kuvugana natwe kandi buri wese akaba agiye kunguka kugira ngo ubugingo bwacu bubone ibyo kurya bukeneye. Reka nsabe umukozi w'Imana Madame aze asome ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bw'uyu munsi turabusoma muri Mariko ibice bitanu duhereye ku murongo wa 35 tugeze ku wa 43. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo azura umwana wa Yayiro. Akivugana nawe haza abavuye kuri wa mutware w'isinagogi bati wa mwana ko yapfuye uracyaruhiriza iki umwigisha? Ariko Yesu ntiyabyitaho, abwira umutware w'isinagogi ati witinya izere gusa. Ntiyakundira undi muntu kujyana nawe keretse Petero na Yakobo na Yohana mwene se wa Yakobo. Bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi ahasanga urusaku rw'abarira n'abahoroga cyane. Nuko yinjiye arabaza ati niki gitumye musakuza kandi murira? Umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Baramuseka cyane, arabaheza bose ajyana na se w'umwana na nyina n'abari kumwe nawe ajya aho umwana ari, amufata ukuboko aramubwira ati Talitha kumi, bisobanurwa ngo gakobwa ndakubwira nti byuka. Uwo mwanya ako gakobwa karabyuka karagenda kuko kari kamaze imyaka 12 kavutse. Uwo mwanya barumirwa cyane, Yesu arabihanangiriza cyane ngo hatagira umuntu wese ubimenya, abategeka gufungurira ako kana. Twakira ijambo ry'Imana. Amina. Yeah, Imana ishimwe cyane, bakoze ijambo ry'Imana dusomeye. Tumaze kubwirwa amagambo meza cyane y'ibintu byabayeho. Ni amagambo numvise afite inyigisho ikomeye cyane, kuko nk'abakristo cyangwa se abantu dukijijwe tujya tugira ikibazo cy'uko hari igihe umuntu asenga ariko ukabona nturi gusubizwa, ndetse aho gusubizwa aho ukabona ibintu bigenda birushaho kuba bibi. Ariko hari inyigisho kandi ikomeye cyane yuko nubwo byarushaho kuba bibi Imana iba yiteguye gukora igitangaza. Yesu ashimwe. Iyi nkuru twumvise hano ni inkuru yabayeho, ni uriya mwana yabayeho, hanyuma aza kurwara, hanyuma aza no gupfa. Ariko ndashaka kuvuga hariya hantu inkuru igeze kuri Yesu, uriya mutware ageze kuri Yesu atangiye kuvuga iby'uburwayi bw'umwana we, kuko uriya mutware ageze kuri Yesu umwana yari akiri muzima ariko yararwaye ariko atarapfa. Noneho atangiye kuvuga ibyo gutabaza Yesu ngo Yesu agire ikintu akora, ajye mu rugo agenda kuri igitangaza akize umurwayi. Haza abandi bantu birukanga bati wa mutware we wirushya Yesu, kuko umwana tuvuyeho rwose, umwana yamaze gupfa. Numva Yesu acyumva ayo makuru nyine yuko umwana arwaye kandi ko ari gusabwa kujya gusenga, haje inkuru yindi ivuga ko ibyo gusenga byo bitakirimo k'umwana ahubwo amaze gupfa. Ariko ahangaha nyine niho ruzingiye ijambo ry'Imana tugiye kuvuga, naho ni ijambo ryerekana ko no ku munota wa nyuma Imana ibasha gukora. Niyo ikintu cyaba cyapfuye kibasha kubaho. Amina. Nubwo umuntu yaba yapfuye yazuka. Amina. Nubwo abona ibintu byose byabaye bibi bishobora kuba byiza. Nta gihe Yesu yahagurutse ibintu bikomeza kuba uko byari bimeze. Yesu ashimwe. Ayo ni amagambo akomeye cyane. Twahereye kuri 35 dusoma, ariko
buri ushatse gusoma ubyumve neza wahera kuri 23 w'icyo gice n'ubundi kuko kamasomo kubyanditse ngo aramwinginga cyane ati agakobwa kanjye karenda gupfa ndakwinginze uze ukarambi guhe ibiganza byawe gakire kabiho urumva umutware w'icyo ibyiringiro bye kwizera kuko kwaganaga kwari uko Yesu yaza vuba vuba umwana agihumeka nubwo yari arwaye noneho Yesu akaba yarabeka ibiganza kuri uwo mwana urwaye ariko utarapfa noneho akaba yakira uburwayi bwe ariko adapfuye uriya mutware yari azi ko Yesu ubushobozi bwe buza kujya mu bikorwa gukora gusa ari uko ahageze umwana agihumeka arwaye ariko agihumeka none Yesu agasenga akamurekaho ibiganza noneho umwana agakira uburwayi ntabwo uriya mutware yari afite kwizera kugeza ko Yesu ashobora no kuzura uwapfuye hari igihe kwizera kwacu kuba kumeze nk'uko uriya mutware ukumva ko Yesu hari ibintu yakora nyine bishoboka kamemu umuntu akirwaye birashoboka ko basenga agakira birashoboka ko umwana urwaye ushobora kumurambikaho ibiganza agakira ahubwo yaje yihuta ati Yesu gira vuba udasanga yanapfuye ahubwo ariko gira vuba kuko nusanga agihumeka nubwo arwaye ugasenga hari igihe yakira rwose ariko urumva umutware yavugaga ati na Yesu naza agasanga umwana yapfuye ngo ntacyo nari gukora mu by'ukuri ntabwo namurenganya nibi namunanira ndihangana niyumanganye ariko ntakarabatagize ariko Yesu agatungurana iyi nkuru nayisomye numva hari inyigisho ikomeye cyane nshaka kutuganiraho uyu munsi ubwo rero akivuga ibyo ngibyo agishaka ko Yesu yajya kurambika ibiganza ku murwayi akivuga nyine ko igitangaza kiri buboneke gusa ariko Yesu asengeye umurwayi hari umurwayi agakira haza abantu burya abantu bajya bazana inkuru nyine z'incamugongo bati we wa musaza wa mutware we wikuri kurusha ngo haza abavuye mu kuri wa mutware kuri wa mutware baravuga bati wa mwana ko yapfuye uracyaruhiriza iki umwigisha mu by'ukuri wumva ko nabo bari bafite kwizera kungana no kuriya mutware baravuga bati yenda kuko yaza kubwira Yesu umwana akirwaye yenda hari ngiye gusenga bigakunda bagenda bari banabyizeye bavuga bati namusengera arwaye ashobora gukira kuko bari bazi nyine ko Yesu akora ibitangazo n'ubundi abo nabo baje bahamya yuko nyine baje bavuga ko Yesu bitakiri ngombwa ko yirirwa ajyayo kuko deje umwana basize amaze gupfa urumva ko bari bafite kwizera kungana no kuriya mutware kugarukira gusa ko Yesu yakiza umurwayi muri iki gihe cya none ibitangaza biriho usengera umurwayi agakira ariko ndagira ngo kwizera kwacu kuzamuke tumenye ko Yesu ashobora no gukora ibirenze ibyo ngibyo amena ntabwo Yesu akiza abarwayi gusa ahubwo azura n'abapfuye ntabwo uko bimeze iwawe nubwo byaba byapfuye humura Yesu ashobora kuzura ibintu amena ntacyo bitwaye muri bizinesi yawe niba ibintu ubona byapfuye ariko Yesu ashobora kubiha ubuzima Yesu ashobora guha ubuzima ibyapfuye Yesu ashobora gushyiraho ibi byamaze kuvamo ubuzima Yesu afite imbaraga zo zirenze zo gukiza umurwayi afite imbaraga zo kuzura n'abapfuye ubwo rero ni ukuvuga babwira Yesu bati mu by'ukuri ntibiri kujyayo kuko umwana yapfuye babwira umutware bati wikuri kurusha umwigisha kuko nta cyaba kijya gukora ikindi kuko ibintu byarangiye umwana yapfuye iyi nkuru nyisomana yanyibukije Lazaro nawe Lazaro mu by'ukuri Yesu yamenye ko arwaye ndetse banamutumyeho bambwira ko Lazaro inshuti ye irwaye rwose ko akwiye gutabara akajyayo agasenga akamurambikaho ibiganza Lazaro akaba yabaho mbese yakira ntakomeze kurwara ariko Yesu ategereza ko Lazaro apfa Lazaro amaze gupfa niho Yesu yagiyeyo buriya Imana yacu ni Imana iba ishaka kwerekana n'imbaraga zayo kuko gusengera umurwayi
abantu benshi basengera abarwayi bagakira gusengera umurwayi na byerekana ko hari ubushobozi nyine bukomeye nabwo ariko Yesu yashaka kwerekana ko ashobora no kuzura umuntu wapfuye kandi ntabwo ari kumuzura atapfuye uriya mwana nyine ibyabaye ngombwa ko apfa ntabwo ari Yesu wamwishe ariko Yesu yashakaga yuko ajyayo akamuzura amen amen no kwa Lazaro niko byagenze Lazaro yari inshuti ya Yesu cyane kandi Yesu yari inshuti ya famiye cyane Marita na Maria na Lazaro ubu ngubu nyine bari inshuti za Yesu cyane ariko Yesu ntabwo yagiye gukiza Lazaro mu burwayi bwe ahubwo Yesu yategereje ko Lazaro apfa kugira ngo azajyeyo agiye kumuzura Imana yacu hari igihe iguha amahirwe kugira ngo kwizera kwawe gukure noneho kugira ngo ikize uburwayi bw'ibyawe biri mu gukwangirika Imana ikaza ahubwo byapfuye byapfuye ije kubizura amena kandi bizuye nyine biba byawe ibindi n'ubundi wari ufite urumva agaciro k'ibintu byawe ntabwo kavaho buriya mwana amaze kuzuka ngiye kuba wa mwana nyine wari muzima n'ubundi akura nk'uko bisanzwe hari umwana uteye ubwuzu hari umwana mwiza ibyo gupfa ntacyo byaba bikivuze umwana nyine aba muzima Yesu yerekana ko n'abapfuye ashobora kuzuka ko Yesu ashobora kuzura n'abapfuye uyu munsi kwizera kwawe ukwiye kuzamuka ukamenya ko aho bigeze mu buzima bwawe ubona bigoye aho ntacyo wabwiye Yesu nubwo byakomeza bikaba bibi kurushaho nabyo ntacyo bibwiye Yesu ariko wowe komeza usenga Imana amen amen komeza usenga Imana kuko uyu mutware nubwo bambwiye ko umwana yamaze gupfa yakomeje kwizera Yesu ko hari icyo yakora ntabwo tubona ko yahise avuga ngo okay ubwo umwana yapfuye ngo ahite atera Yesu ibitugu avuga ati ndigende nyine ubwo nta kundi ntacyo kimariye ariko turabona yuko yakomeje kubana na Yesu Yesu ndetse amubwira ko bajyanye iwe kujya kuzura uwo mwana Yesu ashimwe ibi rero ni ibintu bikomeye cyane tuba tugomba kumenya nk'abakirisito tukamenya ko Yesu wacu ari Yesu ufite isaha akoreraho imirimo ye ntabwo tumutegeka ngo aze gukora ibintu bikirwaye gusa ashobora no kuza byapfuye ariko akabizura amen amen ngo nuko nyine Yesu ajya aho ngaho yuko akuba umutware hanyuma akora igitangaza nyine umwana arazuka ubwo naza kujya mu magambo menshi uko byagenze ariko umwana yaje kuzuka Yesu yaramutegetse yaramutse ati haguruka byuka umwana ahita aba muzima amen amen cyangwa ngo Yesu uyu munsi ategekewe ibyawe avuga ati ibyawe nibizuke nibihaguruke nibizuke sinzi ibyawe byapfuye ari ibiki ariko uyu munsi Yesu yakunumyeho ngo umenye ko abasha kuzura n'ibyawe byapfuye ntabwo Yesu aje gukiza ibirwaye gusa aje no kuzura ibyapfuye Yesu aje guha ubuzima byatakaje ubuzima iwawe Yesu aje guha ubuzima ibyo ubona bitagishobotse Yesu aje guha ubuzima ibyo ubona byarangiye ibyo abantu bashyizeho akadomo bati nta kindi kikibaye sefini yarangiye yahombye natahe ubucuruzi abuvemo oya ntabwo wahombye ntabwo watashe Yesu ashobora kuza akagira business yawe akayizura ikabaho amen amen ntacyo bitwaye ushobora kuba watakaje inshuti ariko humura Yesu ashobora kuza akaguha indi ndetse ruta niyo ngiyo wari ufite cyangwa se niyo ngiyo ikagaruka Yesu akayiha urukundo Yesu akamuha uburyo bwo gutekereza bushya akumva ko yarahemutse ukabona yagarutse akomeje kuba inshuti yawe Yesu abasha kuzura ibyapfuye mu ngo Yesu ashobora kuzura ibyapfuye mu kazi Yesu abasha kuzura ibyapfuye ingingo zawe zangiritse Yesu ashobora kuzura ingingo zawe zikaba nzima Yesu afite ubushobozi bwo gushyiraho ubuzima ku bintu ubona bitagifite ubuzima mu buzima bwacu hari ibintu byinshi bigenda bipfa mu buzima bwacu hari ibintu ubona byarangiye bitakiriho ntacyo kikumariye ariko Yesu iri jambo rerekana ko agiye kuza mu buzima bwawe agaha ubuzima ibyo ubona byagupfiriyeho uyu munsi Yesu ashobora kuzura ibyawe bitakiriho
hari ibintu byacu byinshi byagiye byangirika ariko Yesu aje kuzura ibintu byapfuye mu buzima bwawe amen eh yategereje yenda ko birwara hanyuma ntiyaza kandi uri gusenga urakomeza urasenga Yesu ntiyaza ariko yakumvise Yesu ategereza yuko ibintu bipfa kugira ngo naza gakora igitangaza akazura ibyo bintu uzavuga iti Imana yacu irakomeye amen kuko amashimwe yacu azamurwa cyane no gukomera kw'igitangaza kibaye ee niyo mpamvu Yesu hari giye ashimika no kuza kuzura ibyapfuye kuruta kukiza abarwayi ee hari byawe bicumbagira mu buzima bwawe ariko Yesu ashaka gutaza bigicumbagira aho akaza byamaze kujya cini akabihagurutsa amena amena Yesu agiye guhagurutsa mu buzima bwawe ibyo bona byaguye yego Yesu agiye guhagurutsa ibyo bona bitagifite umumaro Yesu agiye guhagurutsa ibyo bona bitagifite agaciro Yesu agiye guhagurutsa bimwe abantu babona mu buzima bwawe bakabanguriye we byamurangiranye byarangiye Yesu agiye guhagurutsa ibintu by'abantu batangariye ko byakunaniye Yesu agiye guhagurutsa ibintu byapfapfanye mu buzima bwawe Yesu aje kuzura ibyapfuye Yesu aje gutanga ubuzima ku byabuze ubuzima Yesu aje gukora ibintu bishya mu buzima bwawe amina Yesu ashimwe amena hari ibyawe utatabawemo bikirwaye birashoboka kandi urasengaga ariko uyu munsi Yesu agiye kuza amina asanga aho byapfiriye aho byapfiriye niho bigiye guhagurukira amina Yesu ashimwe amina byarenze bipfa kandi usenga birinda bitakaza ubuzima kandi kubisengera ariko humura Yesu araje amina amena amena Yesu araje azura ibyawe byapfuye hari ibyawe bigiye kubaho hari ibyawe bigiye kugira ubuzima amina Yesu ashimwe amina uyu munsi ni inkuru nziza mpuzaniye mu buzima bwacu bwa buri munsi hari ibintu tugenda dutakaza hari ibintu bidupfana hari ibintu dutekereza kugeraho bikanga bikubona birapfuye neza hari ibintu hari za defeti nyinshi twagize hari ibintu byamaze kwangirika rwose hari ibintu ubona ko bitagishobotse hari ibintu ubona ko mu by'ukuri uretse Imana yonyine nta wundi wagira icyo gufasha hari ibintu ubona mu by'ukuri ariko uyu munsi ndagira ngo kwizera kwacu kuzamuke tuve ku burwayi ahubwo tumenye ko n'ibyapfuye bibasha kugira gute bibasha kuzuka imbaraga z'Imana ntabwo zikorera mu burwayi gusa zikorera no mu byapfuye Yesu ashimwe niyo mpamvu tuzanazuka nyine abapfuye bazazuka kubwo imbaraga z'Imana niba abapfuye bazazuka rero n'ibyacu bishobora kuzuka mu gihe tugifite ubuzima muri iyi si Yesu ashimwe babwira umutware bati wirushya mwigisha kuko umwana tuvuyeyo rwose byarangiye niba bari bakoze ku maso bakareba nyine ibimenyetso byose baje bafite igihamya yuko umwana rwose yapfuye bati twahibereye twabibonye umwana byo yapfa ko yapfuye byarangiye ariko Yesu ngo ntiyabyitaho Yesu ntabwo ajya yita ku bibazo byacu abantu bazagukritika abantu bavuga ko ibyo byakunaniye ariko Yesu ntazabyitaho ahubwo azaza abizure amena amena mu gihe abantu bazavuga ngo byamunaniye byamupfanye mu by'ukuri ntacyo kigezeho mu buzima ubuzima bwe bwapfuye nta imishinga yo ntishobora gucamo byararangiye hari nawe yenda n'abarozi bavuga bati twari mu ruzi uriya tuza aho twamupfundikiye turahazi impfundo twashyizeho ariko Yesu yaje ngo ntabwo azayitaye kuri izo mpfundo bapfunditse ahubwo araza akazura ibyapfuye amena amena uyu munsi abarozi bamenye ko nta gaciro bafite kuko Yesu yaje izo mpfundo arazicagagura akajugunya akazura ibintu byapfuye Yesu wacu afite imbaraga zo kuzura ibyapfuye Yesu wacu si uwo gukiza abarwayi gusa nabyo arabikora ariko Yesu wacu ageze n'ahazura abapfuye kandi n'ibyacu byapfuye tukiri muri ubu buzima Yesu agiye kubizura uyu munsi muzana inkuru nziza yuko ibyawe ubona byakunaniye mu buzima aho wageze ukaba wagundananiwe nk'uko twize kwiga ubushize aho Petero ngo Yesu yasanze ari mu kumeza inshundura avuga ati dutange nta kindi ntacyo tugifashe Yesu niho yavuze ati noneho mujugunye inshundura zanyu mufate amafi menshi barayafashe kandi koko Yesu asanze uri kumeza inshundura aguha amafi menshi utigeze unabona Yesu asanze abantu bari mu kuboroga ngo umuntu yapfuye azura umuntu wapfuye abantu bagaseka Yesu yageze ahantu abantu bifashe ku matama
baramwenyura. Amen. Kuko azuri byapfuye. Yes. Yesu ageze mu buzima bw'umuntu wihebye akora igitangaza ubuzima bw'ihebye bukagira ubuzima bw'umunezero. Uyu munsi bazana inkuru nziza. Mwishime kuko Yesu wacu aje gutanga umunezero mu buzima bwawe, aje gutanga ibyishimo mu buzima bwawe, aje kuzura ibyapfuye. Ibyakunaniye ko byarakunaniye uri umuntu, nari ndi umuntu. Ariko Yesu agiye kuza azuri byapfuye, ibyakunaniye, iby'abantu bagusetsemo ngo byakunaniye, ibyo abantu bishimiye ko byakunaniye, ibyo abantu bose bahamya ko byapfuye, bafite gihamya ko byapfuye, harimo n'ababyishe yenda bazi ukuntu babyishe, bazi ko byarangiye. Ariko Yesu ngo araje azuri ibyawe byapfuye. Atitaye ku kibazo, atitaye ku magambo arimo kuvugwa y'urucantege, atitaye ko abantu bazibanga bashize ku buzima bwawe baguhemukira. Yesu aje kuzura ibyaha byapfuye. Amen, amen. Uyu munsi ni inkuru nziza. Ndagira ngo mugire icyizere mu Mana yacu, mumenye ko Yesu wacu abasha kuzura ibyapfuye mu buzima bwacu. Yesu wacu ashobora gukora ubuzima bwacu bukaba ubuzima bushimishije mu gihe abantu babona ko bwarangiye. Ubuzima bwawe bugiye kuba bushyashya, n'ibyawe bigiye kuba bishyashya, ibyapfuye bigiye kuzuka. Iwawe nta mupfu ugomba kubonekamo mu izina rya Yesu. Mu butunzi bwawe nta mupfu, mu kazi kawe nta mupfu ugomba kubonekamo. Iwawe mu rugo nta mupfu ugomba kubonekamo. Mu muryango wawe nta mupfu ugomba kubonekamo. Yesu aje kugira ngo azure ibyapfuye, ibintu byose bibe bizima. Ndifuza ko iwawe mu rugo byose bibe bizima. Ndifuza ko mu buzima bwawe byose biba bizima. Baduhamagare Yesu aze kugira ngo azure ibi byose byapfuye. Babyemeye gutyo mwakoke dusenge Imana mu izina rya Yesu. Amina. Mwami Yesu urakoze cyane. Yesu shimwe. Wazi uriya mwana. Urakoze. Abaje bavuga ko yapfuye ko ntagishobotse. Ariko wajije kuzura umwana wapfuye. Ntabwo wajije gukiza umurwayi. Wajije guhagurutsa umwana wapfuye. Urakoze. Abantu bafite igihamya ko yapfuye. Abantu bari guhamya ko yapfuye. Mu bwabo bihamiriza ko umwana yapfuye. Nta n'uwo ari kuvuga ngo Yesu ngo yamukijije akirwaye, kuko ubwabo niwe bihamirije ko umwana bazi ko yapfuye. Hagomba kuba igihamya ko ibyacu byapfuye. Abantu bakumenya ko byapfuye koko, nta gushidikanya. Kugira ngo nubizura bavuga bati ntabakijije uburwayi, ahubwo azuye ibyapfuye. Mwami Yesu tuguhaye uburenganzira ngwino mu mazu yacu, ngwino mu miryango yacu, ngwino mu buzima bwacu. Uzure ibyapfuye. Iby'abantu nirwo babona ko byapfuye, yenda bakanaseka, bakanabashimisha, bagakwiza amagambo, bakavuga inkuru nyinshi cyane. Yesu ngwino, ngwino, aho ngaho nyine hari urusaku rumeze gutyo, ngwino winjiremo uzure ibyapfuye. Yesu tuguhaye ikaze mu miryango yacu. Yesu tuguhaye ikaze mu buzima bwacu. Abumva ijambo ry'Imana muri aka kanya mwese, mbasabiye ko Yesu aziwanya akabasura, akazura ibyapfuye. Ryatuye mu izina rya Yesu. Amen.